Amahoro y'Imana nshuti, amahoro y'Imana wakoze subscribe kuri Olivier Media TV. Imana iguhe umugisha, ikomeze guhaza indoto zawe mu byo ukora byose. Iguhe ifunguro riguhaza nigura igutera umurengwe. Njye ndi Owansori cyangwa unyite Kizito bitewe n'ibyo ushaka. Hano turi neza, ni kuri Convention Center ndetse na Radisson Blu ndetse n'ahazwi ku izina rya KCB. I mean KBC. Nibyo, hagati aho ngaho ntabwo mba mbyibuka kuko izo banki ntabwo nzikoresha. Ariko nguyu umujyi wa nijoro uko umeze. Ushobora kuba witahiraga uvuye mu mujyi, ukora mu mujyi, utaha mu Gatsata, ukaba utazi uko biba bimeze hano mu mujyi wa Kigali izi saha, ukaba utazi kuri Convention uko biba bimeze, ukaba utazi neza yuko Kigali Heights abantu baba barimo bakora, baba banywa ndetse bari no kwinjoyinga n'imiryango yabo. Gusa ngo ntago byemewe izi saha kuhafatira amafoto, kuko nafashe ifoto, nafashe video zigera muri eshatu, abapolisi bazinsibisha. Yewe, TikTok si ikintu, na YouTube channel ntabwo ari ikintu, ntabwo biba byoroshye, ni urugamba nyine. Urabisiba, bansabye kubisiba, umupolisi yansabye kubisiba kuko nabisibye ibya mbere, ariko mfunze umutwe nkuko n'ubundi umutwe uhora ufunze. Ese wowe nimba uwawe udafunze, ubwonko buragaragara, ubwonko bwawe buragaragara koko? Twese iyo bibaye ngombwa umutwe turawufunga. Ndetse ko nta muntu wayinishe, ko nta muntu yanabwiye nabi, ko nawe ntigeze musuzugura, yampamagaye nkagenda nkamwegera nkumva ibyo ambwira. Kandi bari babiri, ariko umwe niwe wari wawufunze, yari yawufunze, nanjye nari nawufunze, kuko nta bibi nari nakoze, nta cyaha nari nakoze. Ariko irebere uko biba bimeze ahangaha Kigali Convention ndetse na Radisson Blu muri zino karitsiye. Ushobora kuba utari uhazi, ushobora kuba ukora Nyabugogo ukitahira Bishenyi cyangwa Rugobagoba, ukaba utari uzi uko biba bimeze hano zino saha. Ariko ushatse wabireba kuko ntacyo bigutwaye. Aho uri hose, Imana iguhe umugisha mu byo ukora, Imana ikongerera umusaruro. Dore uyu ni motari, nawe aba ari guhiga, aba ari ku gatigito. Imana aho imuha umugisha, imwongera umusaruro mu byo akora kandi aharonke. Nimba atari muri ba bandi biba abantu rino joro, Imana imufashe, Imana imufashe, imwongere umugisha kandi ikomeze guhaza indoto ze, imuhe ifunguro rimuhaza, ntimuhe irimutera umurengwe. Reka ndekere aho rero, kuyavuga siko kuyamara. Mu mwanya mutoya ntaza kubona abandi baturutse fongo ku kabindi nkumva baranyoye, cyangwa abarinda kuri Convention Center cyangwa Radisson Blu nkumva baranyoye. Imana ikubahe umugisha, ikomeze kubaha umugisha mu byo mukora byose. Rero ukore subscribe kuri Olivier Media TV, ni ubushake bwawe nubona ari ngombwa. Ariko Nyagasani gusa akomeze guhaza indoto zawe, kuko ndabizi ko namwe muri abantu bakuru muzi icyo gukora. Hari uwo wakore subscribe utanamuzi, ariko nyamara njye wasanga unzi nawe. Ariko nimba utanzi wayinkora, kuko bisaba gukora kuri subscribe gusa, ubundi ugakora ku nzogera kugira ngo uzajye ubona notification zanjye zose, kugira ngo urebe video yanjye, unteze imbere. Ejo n'ejo bundi tuzahurire ahantu uvuga ati: "Naguteje imbere mu byo uri gukora byose." Nubona narabaye nka buri kantu na buri nguni, mu minsi mike cyane ugasanga ndi kugenda na bouncer, uzavuga ati: "Nubwo uri kugenda na bouncer uri kwirya, kuko njyewe ubwanjye ninjye wakuzamuye na bagenzi banjye." Imana ibahe umugisha rero nshuti bavandimwe, mukomeze guhaha muronke, mukomeze kubyara hungu n'akobwa. Imana ikomeze kubaha ifunguro ribahaza, ntibahire batera umurengwe. Murakoze cyane, Nyagasani Imana abahe ibyo mwifuza mwe n'umuryango wanyu. Murakoze, murakarama, ndabakunda cyane. Namwe nimwumva ibyo nkora bibashimisha ndetse n'ijwi ryanjye ribashimisha, muzajye mumpa muri comment, mumbwire icyo ngomba gukosora kugira ngo mbakore ibyo mushaka, kuko nimwe banjye. Njye si ndi uwanyu, ahubwo nimwe banjye. Murakoze rero, Nyagasani Imana akomeze guhaza indoto zanyu. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha utagabanyije. Ibyo mbifuriza byose n'imiryango yanyu ni ibitarondoreka. Murakoze cyane, murakarama, muri inshuti z'akadasohoka. Nanjye reka ngire gutya ntege ere gitsi nerekeze muri bazi ndya iki, kuko muri bazi ndya iki ntago nyine muhazi. Nubwo ndaha, ntabwo muzi aho ntaha, ariko icyo si cyo cya mbere, ahubwo mwebwe ibyo murimo Imana ibaho umusaruro utagabanyije. Murakoze cyane, murakarama, amen.